Yes, ISIBO TV, the hub of content. Babu Rwanda turi Musanze muri iwacu Musika Festival 2023. Nkuko mubizi ibitaramo byose muzabikurikirana kuri ISIBO TV kuva ku cyambere kugeza ku cyanyuma paka muri BK Arena. Turi kumwe na Chris Eazy. My people, anyone? Ninde producer. No, why you cause indirimbo? Ari yo yo ngo ni ki? Si wese. Cyane. Umeze neza. Ni fresh man, is a fresh guy. Oh yeah. Abantu wanjye sinabica. Urabishe. Wese nge. Urabishe. Uziko imvura yaguye abantu bakanga kuva mu kibuga. Wabibonye? Nanjye sinavuye reka kubera bari bahati. Abantu bacu turi connected ku buryo nacyo dutandukanye. Nacyo batandukanye. Ni fresh easy. Ngiye ndabikunza ukuntu koze stage yawe ikiza indirimbo zawe zose abantu baziririmbaga. Bira bintu bivuze iki kuri wowe? Navuga ngo bimpangiye ikintu mbere yuko binshimisha cyane bihu umukoro uko ntagomba kubatse ngo ngomba gukomereza muri uwo murongo mpaka kuyanyuma naze nanjye. So navuga ngo bwa kabiri ndishima cyane ngo bako ibyo dukora ari abantu babyishimira ari abantu babikunda ari abisigarana. So bimpa imbaraga za danje zo gukomeza kumuvinga byatari. Iyo ubonye ibintu biri kubaho muri no minsi mugira kuririmba R&B cyangwa se Afrobeat indi njyana yo yose. Uba wicuza impamvu ushobora kwicuza impamvu avuye muri hip hop. Kandi nayo nyiririmba. Naivamo nes. Ntabwo ava mu kintu ntabwo ava mu kintu cyo kwikubita hip hop. Kwikubita. Yikubita iri kiko turi inshuti hip hop. Kuki ushaka ngo nyikubita? Kuki? Why? Kuki aho gutaye kubita? Ukubita umuntu ugize nabi. Impamvu umubyeyi akubita umwana nuko aba amukunda cyane kugira ngo amukubite yakoze amukosa kumukosora. Njye na hip hop nakosa turakorana na nimwe. Habe na nimwe. Wone wabivuze. Ni sawa cyane. Easy turi mu gitaramo kitarimo inzoga, kitarimo ibisindisha. Abantu bari kunywa amaji inyange, bari kunywa amata. Bitandukane he nk'umuhanzi guperformingira abantu banyweye n'abatanyweye. Ntabwo ni ibintu nibyo nabyibukaga gusa waba ufite inyange ufite ama inter MTN uri bugira ikibazo like RFI ikagupimira DNA niba ufite akabazo ko kumenya ngo ino wande ngize ukuri wagira iki kibazo inzoga ni ibyo byabwenge ntiwarimba wayobye ubwenge ntiwafana umuhanzi wawe wayobye ubwenge so ibyo byabwenge nta kintu bifasha kandi nta n'icyo nabonye na gito kuba nta birimo kabisa yama ni sawa cyane ubwo nari na programme ya RBC cyangwa se na leta muri rusange tunwerese n'ubundi abajene bakunda kunywa cyane ariko uyu munsi tubonye vibe kubisa abantu vibe kandi batamweye ni byiza cyane dufite kandi RBC mu byerekeranye no kurwanya sida muri no minsi mbere yo yabarwoye basidiri kwiyongera kandi ugasanga nabajene batoya abantu benshi ntabwo bagitinya sida nawe uje ubibona ntaho njya mbibona kuko sida soko ndi ntabwo wabibona gutya ngo ndi kubibona ariko sida ni ikintu gihari ni ikintu tuzi ububi bwacyo ni ikintu tuzi ingaruka zacyo buri mujene ndabwiye buri mujene ngewe mbere yuko dukora ibintu hari umuntu uzakavuga ngo twirinde ngo tubone ngo twitsinze ukuntu bavunda kwivuga nyine ngo wifate ukavuga ngo ukoreshe condom ariko icyambere urya no kwitekerezaho ni ugutekereza neza kandi ari nabyo byabyabwenge bizira niba ngo ibiyobyabwenge byanze bikunze nturi butekereze kuri sida n'ujya gukora icyatuma yandura tu so navuga ngo ikintu cyambere kintu cyambere nabwira abajene no kwimenya kwitekerezaho kuko buriyo witekerejeho nago ukora ikosa niko sa wakora uba waburiye mu kwawe tu kwitekerezaho kandi twirinde man sida ni fo yica nyine ubuzima bw'abajene cyane cyane izi wari wakoresha agakingirizo nigeze agakingirizo waiting with this. Let's be taking this. Do me. We should go and darushi. Now come here. Bigeze kugakingiriza umuntu uri tuzamuka. Ni sawa cyane wende n'impamvu nari mbikubajije. Si na ngombwa ko umuntu amenya niba arakoresha cyangwa utaragakoresheje. Ahubwo abajene benshi batinya kujya kugura agakingirizo muri botique. Akumva yuko ngo kuvuga ngo muha agakingirizo ariko ntabwo yatekereje. Ntutinya kujya kugura agakingirizo. Uzaba utari gutekereza. Ni nko gutinya kujya hari ubuzima uri mu rupfu. Yego. Ntabwo wacuze ngo urupfu hari ubuzima. So umuntu wabitinya nuko yaba atagakeneye kandi kutagakeneye wikora ikiri butume ugakenera kandi utagafite. Ni sawa cyane ibitaramo cyambere kirarangiye ubwo ni nk'ari cya kabiri kubera ko hari mwabanje za Burera ariko mu byari byanawunsinzwe kino ni cyambere tugiye kujya Butare muri weekend itaha abantu b'i Butare Ngoma Rubavu bitege Chris Eazy umeze gute wo tubonye uyu munsi we yadukubise kabisa yamana abantu b'i Butare Ngoma n'andi hose nta kindi kintu kirenze nabwiye kwiteguretse kuvuga ngo brother ibintu dukora nawe n'abantu tubikorera tu nawe umuntu tubikorera tu so bitege Chris Eazy batabonye ubushize ugaheruka hariya nge niyo focus yanyu mancha gukora ikintu kiri hejuru icyo nakoze butatu yama uriya muntu yavuye Rubavu aje kukureba uri kubona hariya yego se yego ngwino hano uratwica bitse fresh akaba Chris Eazy nishimye gukora nawe kabisa urumva meze ute kuwe na Chris Eazy ndishimye kuko namukundaga indirimbo ze ndazikunda niyo indirimbo ya Chris Eazy uzi kuririmba Edeni ina ni mboga twagiye Edeni kali muri nitujyane mu nzu bayo baby nkwereke
muri no baby ngwereke reke mu mbege aya undi mo byasana thank you so much waturutse turutse mu karere ka Rubavu mu karere ka Rubavu uje kureba Chris Eazy na uramukunda cyane ndamukunda cyane ugera umuhobere cyane ukoze cyane sawa sawa ni sawa cyane ufite telefone Get out of the phone.